Niba ukoresha telefone ya Android ukeneye kumenya aka kantu. Ese wari uzi gukoresha ibuto hano mu mpande ingi ukoresha watsa telefone yawe ushobora kujya uyikoraho kamera ya telefone yawe ikahita ifunguka bitagusabye kujya ufungura application ya kamera. Muri iyi video ngiye gukora ku buryo wajya ubikoramo. Tudatize mu bintu byinshi reka nkore ku buryo bikorwamo. Ariko nyabona mbere kugira ngo dukomeze liking iyi video, uforenga ni mutaraforenga ni ufite n'ikindi kintu ushaka kumenya cyanyunganizi, ubisigaho higa muri comment ndahita nkusubiza. Kugira ngo bikorere nta kintu urakora fungura application yawe ya setting, ukimara kuyifungura tusikororinga ugana hano hasigaye cyo bitwara ndetse system ahangaha, ukimara gukora kuri system right twana ndetse gesture ahangaha, ukimara gukora kuri gesture right twana ndetse quick open camera, ukimara gukora aho urasanga karo kantu gafuze nguku rero tugafungura nguku. Kano kantu gafunguye nguku yukoza kuri ibuto ukoresha watsa mu mpande ukoza ishuri ebyiri, kamera ya telefone yawe ifunguka ukabasha gufotora byose kandi byoroshye bitagusabye kujya wiri guhiga application ya kamera muri telefone yawe. Bigerageza kuri telefone ya nibiramuka bikunze uzaho muri comment umbwire niba byakunze. Gusa nawe kano kantu niba ari ukazi bisigaho muri comment, ikindi kandi nibagwe no ku following.